Yesu namutosi kandi chinda kunda abantu yemwe Yesu mukunda cyane niyo mpamvu ndamukunda ya karama kubwiyo neza yahorana nzamukunda muririmbire kubwiyo neza jamurere asetamushimye nashimande kariyo nzira y'ubuzima nzamukunda muvuge hose kuko bambashyira mukwiriye abatamuzi ni mumbe hafi babwire imirima ajya akora yemwe Yesu n'umutosi kandi cyenda kunda abantu yemwe Yesu mukunda cyane niyo mpamvu murere cyubahiro kiramukwiriye kubwo imirimo yajya akora yarenze gurupu yanjye ya gosipo mishoni bani tumukunde tumuririmbe abatabizi ni mushakambe mumuvuge hose ya karama kubw'imirimo yahorana yemwe Yesu n'umutosi kandi cyenda kunda abantu yemwe Yesu mukunda cyane niyo mpamvu murere aho yankuye ndahibutse na n'uyu munsi nje gushima abamuzi nidufatanye dushime bambu uwo murene iyadukuye niho kure nahatujyana ziho hafi bambe mwese nimumbe hafi mbabwire imirimo y'Uwiteka akora neza ya karama mwibare cyane babikoze kumbwira imirimo y'Uwiteka na n'uyu munsi ndamukunda suko bambe nari muzi namubwiwe n'umwana w'umuntu yemwe Yesu n'umutosi kandi cyenda kunda abantu yemwe Yesu mukunda cyane niyo mpamvu muririmba amazina nitwa Ngoga CTV ni mwene Nyindo mwibare cyane gukunda Imana kuyikorera nibyo byiza abatayizi nimuyishake biba byiza uyifite yemwe Yesu n'umutosi kandi cyenda kunda abantu yemwe Yesu mukunda cyane niyo mpamvu muririmba yemwe Yesu n'umutosi kandi cyenda kunda abantu yemwe Yesu mukunda cyane niyo mpamvu muririmba.